Kuri ako munsi hari abenshi bamaze ibisi bibaza ibibazo bigiye bitandukanye bavuga yuko kwagisesinga urubuga rwa Mifotra bitari gukunda. Ese ni izihe mpamvu zaba ziri gutuma bamwe batabasha kwagisesinga runo rubuga ariko abandi ugasanga kurwagisesinga birimo birakunda? Turaje turebere hamwe impamvu zishobora gutuma ushobora gukoresha telefone yawe cyangwa se Android yawe mu kwagisesinga runo rubuga rwa Mifotra bikaba byakwanga bitewe n'ahantu uri cyangwa se bitewe na network ndetse n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye tugiye kurebera hamwe. Kora subscribe, sharing n'abandi tubagezeho amakuru meza kandi y'ingenzi. Mu kanya turaje turebere hamwe ibyo bibazo byose bigenda bigaragara ndetse tugende tunabagira n'inama mushobora gukoresha. Nk'uko mubizi urubuga rumaze igihe kingana hafi n'ibyumweru bibiri ntabwo birashira neza rusubiye ku murongo. Harimo imbogamizi zagiye zigaragara mu mikoreshereze cyangwa se mu mikorere y'uru rubuga, aho usanga loading yayo itinda cyane bigusaba umwanya cyangwa se bigasaba umuntu uri gukoresha interinete ya yindi twita ngo ni 4G, ariko ku muntu uri gukoresha 3G uri gusanga rwose urubuga rutari gukora neza. Ese impamvu ni iyihe? Nk'uko rero bigaragara iyo urubuga bakimara gukora update cyangwa se bakimara gushyiramo amakuru menshi, hari data nyinshi ziba zikirimo zitari zaba cleaned. Icyo gihe rero biba bisaba ngo ube ukoresha interinete ikora neza ndetse na telefone uri gukoresha iba ifite storage ihagije kugira ngo ibashe kurodinga ya page neza. Kuri telefone yawe rero niba ufungura runo rubuga bikanga gutya ndi kubona amatangazo wowe ntubashe kuba wabibona, hari impamvu nyinshi zirimo kubitera. Zimwe muri izo mpamvu rero akari byo tugiye kurebera hamwe tureba n'ibisubizo cyangwa se n'uburyo ibyo bibazo bishobora gukemurwamo. Nk'uko muri kubibona rero ahangaha niba ukoresha Chrome ukaba uri gufungura runo rubuga rwa Mifotra rukanga, ndakugira inama yo gukora ibi bikurikira. Urajya hariya hejuru ahantu muri kubona utuntu dutatu hejuru, hanyuma ukandeho kuri utwo tuntu dutatu. Nk'uko muri kubibona haba harimo file zigiye zitandukanye, harimo new tab, new ignition tab, history, clear browsing data, download n'ibindi. Hanyuma urahita umanuka hasi aho handitse kuri desktop site ukandeho. Icyo gihe nukanda kuri desktop site hanyuma uhita ukora refresh kuri Android yawe, hanyuma utegereze urebe ko urubuga ruza gufunguka. Ubu ni uburyo bwa mbere rero nabagiramo inama yo gukoresha mu gihe uri gukoresha telefone yawe ntibashe kuba yafungura runo rubuga. Uburyo bwa kabiri rero ushobora gukoresha nanone, urajya kuri turiya tuntu dutatu nk'uko muri kubibona, hanyuma urahita ubona ahantu handitse clear browsing data. Ahangaha naho uhakande. Ni ukuvuga ngo hari igihe phone yawe iba ifite ibintu byinshi ibitse kandi bidafite umumaro. Icyo gihe rero uba wararodinze ibintu bitandukanye, waragiye ku mbuga zigiye zitandukanye. Iyo ukanze kuri clear browsing data bigufasha gucleaninga data ziri unusable kugira ngo byibuze nurodinga indi page ibashe kubona space cyangwa se ibashe kubona umwanya wisanzuye yo kuba yakoreshwa. Ubu buryo rero mukomeze mubugerageze hanyuma murebe yuko urubuga rwabasha gufunguka ndetse mukaba mwakwapurayinga no ku myanya iri ku isoko itari yarangira. Nk'uko rero muri kubibona imyanya iracyari ku isoko kandi myiza, ni imyanya rwose myinshi cyane. Muzi ko iyo REB yashyizeho imyanya ntabwo aba ari post imwe nk'uko muri kubibona hano. Tugerageza gukora ikigereranyo cy'imyanya ihari ndetse n'imyanya ikeneye abarimu ku isoko. Kuri ubu rero reka tuze turebere umwanya ku wundi tureba abarimu bakenewe tugendeye ku makuru turi guhabwa na REB. Nk'uko muri kubibona ku rubuga rwa Mifotra ubu ngubu hariho post zitandukanye zigera kuri 27. Deadline yo kurangiza kwa applyinga kuri iyi myanya ni ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere 2024. Bivuze yuko dusigaranye amasaha mbarwa. Rero iyi myanya yose uko ari 27 uko Mifotra cyangwa se ifatanyije n'ikibugo cya REB bagaragaza yuko hari imyanya igera kuri 927
ikeneye abarimu, gusa imyanya myinshi yiganza muri primary. Kuri imyanya ya primary niho bakeneye abarimu benshi cyane, hanyuma kuri imyanya ya segonderi ntago ari myinshi. Total rero nk'uko tubibabwiye 900 isagaho gatoya. Hanyuma rero mushobora kwihutisha mukaba mwakora application, mbibutse yuko umanza gukora login ukinjira ugategura CV yawe in PDF ukaya-uploadinga, hanyuma ukajya kuri profile yawe ukabasha kuba wakora edit ukeditinga, hanyuma warangiza kweditinga ubwo uri kweditinga diploma cyangwa se uri guzana qualification iri ku mwanya ku isoko. Wamara kubikora noneho ukabona ubujya ku mwanya ukajya gukora application, ni nabwo bakwemera ko uri qualified kuri iyo post. Mukomeze mugerageze rero, hanyuma hari n'indi myanya iri hafi kujyaho myinshi cyane, ariko mu ntangiriro z'umwaka akenshi usanga bigorana. Mukomeze rero murebe uru rubuga challenge mugiramo, mubashe kutwandikira, hanyuma natwe tubashe kubafasha mu buryo bwose bushoboka no kubagira inama. Ikindi ku bantu bakoze cyangwa se bari kuri waiting list ku myanya yagiye yicaho muri iki kigo cya REB, bafite amanota ya pass, ubwo ni uguhera kuri 70 kuzamuka mu kizamini cyo kwandika, baracyafite amahirwe y'uko imyanya uko izagenda iboneka ari nako bazagenda bahabwa imyanya. Mubone rero ko niyo mpamvu hano ku isoko uba usanga ari imyanya mikeya, ku yindi myanya uba usanga abantu bakiri kuri waiting list kandi bagenda babafata kugira ngo byibuze babashe kubona akazi. Hanyuma iyi myanya rero iba yashyizweho nuko aba bari kuri waiting list bo baba barashize, ni ukuvuga ngo waiting list biri empty. Niyo mpamvu ikigo cyongera kikavuga tuti reka twongere dushyireho imyanya, ariko ababonye amahirwe batize uburezi bo babonye akazi. Barakabonye rwose, ariko ubu ngubu kwinjira mu burezi biragoye kuba wakongera kwinjiramo utarize education cyangwa se udafite icyo bita post graduate muri education. Niyo mpamvu rero abakiri kuri waiting list mukomeze mutegereze, ariko nimugera no mu kazi muzahite mushyiraho kariya kadigiri cyangwa se ziriya training za post graduate, kugira ngo byibuze muzi ko mu Rwanda ibintu bihora bihinduka. Anytime ushobora gusanga akazi bakagezamo ugakuramo amezi nk'atatu, hanyuma mu minsi mike ugasanga ibintu byaguhindukiyeho, kandi bitewe no kurangara. Iyo ugize amahirwe ukabonamo akazi duke uhembwa, gerageza ufate 1/2 ukishyurire ishuri kugira ngo ubashe kugira high degree. Ubushakashatsi bugaragaza yuko mu myaka iri imbere, mu myaka 20 iri imbere, abantu bafite bachelors bazaba bameze nk'abantu bafite AD kuri uyu munsi uko turi kuvugana. Niyo mpamvu rero iyo ugize amahirwe ukajya mu kazi, gerageza ugende wongeraho ka degree kisumbuyeho, ku buryo muri iyo myaka bizageramo bavuga ati iyi post byibuze dukeneye abantu nk'aba. Turafata urugero, murabona muri ba executive b'utugari akenshi AD yarakoraga, ariko ubu ngubu bari kugenda babakuramo bashaka gushyiramo abafite bachelor's degree. Mwumve rero ko impinduka zigenda zibaho, ari nayo mpamvu rero iyo wabonye akazi ntiwirare, kandi nawe utarakabona komeza ugerageza amahirwe. Anytime uziracamo. Icyangombwa nuko wirinda gucika intege. Iyo ucitse intege uba uzimiye, nicyo bundi bivuze. Ubwo rero twe turi ku munsi tubagira inama zishoboka, kandi mukomeze kubana natwe, mukore subscribe, sharing video zacu, hanyuma muri comment mutwandikiremo ibyifuzo byanyu. Birashoboka yuko dushobora gutanga amakuru anyuranyijeho gatoya, kubera yuko ariko tuba tukiyabona, ari ntabwo biba bivuze rero ko ihame ibyo twavuze hano 100% aba ari byo, kubera yuko akenshi tuba dushaka guhita dutangaza amakuru direct. Niyo mpamvu rero akenshi nyuma ushobora gusanga habayemo impinduka, tubisebwe no kuri video twagiye dutambukana tubagezaho. Ashobora kuba impinduka zikabaho nyuma video yatambutse, ariko tugerageza kubishyira hasi muri comment, tukakora pinned comment kugira ngo byibuze n'umuntu ugiye gukomentinga cyangwa kugira ibyo atubwira abashe guhita abona iyo comment, avuge ahita asanisha n'ibiriho. Noneho tuba turi gusanisha n'amakuru ari update. Iyi rero ni akumunsi, komeza ubane natwe ibihe byose, hanyuma natwe icyo tubereho no kugushakira amakuru meza kandi ashobora kugufasha kwiteza imbere.